imana rero sahwi rero iyo ni gutangira ubuhamya bw'imbere umuntu ashobora kugenda gutya abantu bakavuga ati yo yarahindutse yagera nijoro agaca ibintu aho kuko abantu badahari ntabwo banareba aho hantu ariko harahiherereye harebwa n'Imana ariko izo ntambwe eshatu umukristo akwiriye gutera akabazigezemo rwose cyangwa se ubukristo butatu ubukristo bwa mbere umukristo abarizwamo kiza mu itorero ubukristo bwa kabiri ukuri imarama iminsi ukutindana n'Imana Imana yavuze nkunda bankunda abashakana umwete bazambona ukugira umwete wo gushaka Imana kugira umwete wo kwegera Imana ukugira umwete wo gutekereza ku mana imana nayo iraza ikabana nawe igakomeza kukwishurira ko bwije nuko bukeye imana igenda itwishurira hakaba indi ntambwe ya gatatu imana ivuga ngo nawe ntaba nahari ariko afite umuntu uhambereye imana ishimwe kandi umukiranutsi uhora yiteguye ibintu bibiri icya mbere ni umushyitsi burya ni umushyitsi no mu bibazo ni umushyitsi mu bibazo mu bibazo ni umushyitsi nta bibazo ejo nzava ejo nzava umushyitsi narara umushyitsi natinda umushyitsi arataha umushyitsi afite iyo yavuye nta bibazo byose ni umushyitsi ndwanye dayimoni muhaguruke ariko ni umushyitsi muri ibi bibazo ndi umushyitsi uyu mukiranutsi muri izi ntambara ndi umushyitsi muri aya madene ndi umushyitsi muri izi ndwara ndi umushyitsi muri iyi si ibi byose bindusha ndi umushyitsi muri byo imana ishimwe cyane si yarabacanze yarabakaranze kugira ngo mu nzu y'imana hagere uko nabaye muraka muhaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka tubahaye ikaze kuri channel inzahuke inyuraho ubuhamya ijambo ry'imana amateka y'abantu agiye atandukanye mwebwe mwese mwiyumvemo ikaze ari abari mu gihugu cy'u rwanda abaturanyi bacu hano muri east africa aba diaspora muri hose ku migabane yose amerika australia uburayi tumaze kubana umunsi ku munsi mutwereka ko muri abafatanya bikorerwa natwe tubasabe mwebwe mutarakora subscribe kuyikora nahatukura kora akazugera kaza nako ukagakoraho ukaba ubaye umwe mu bazajya babona video ubuhamya ijambo ry'imana bikigeraho tunagusabe rero kujya ukora share ku bandi ntukabyihererane ujye udufasha irivuga butumwa kandi nk'uko nawe babwiye uyu ni umwaka wo kwaturaho abantu umugisha veda mwari ni umwaka wo kwaturaho abantu umugisha kubera iki hari ibyo twahuye nabyo mu mwaka watambutse kandi twamaze kumenya ko umugisha uca muri ibyo byose ukawambukana nivuga ngo umugisha ni umutungo umuntu agendana hari umutungo bwite utimukanwa ariko umugisha ni umutungo wimukanwa umuntu arawugendana uramo kugenda genda wowe ibindi bireke ahubwo genda n'umugisha n'umugisha rero ugendanwa nuko abantu bacika intege abantu bakananirwa ndibanamenya uburemere bw'umugisha ariko umugisha ni umutungo ugendanwa buriya tuzajya no mu ijuru kubera umugisha w'Imana kubera umugisha ubaye rero tutazafite ugendana yazaba ari imigisha itandukanye ariko umugisha tuzajya no mu ijuru kubera umugisha umwaka rero n'umwaka wo kwaturaho cyangwa tukawizera tukamera nk'abantu bafashe ibintu kandi tutazarekura byitwa kwatura abantu b'imana b'umugisha imana ibahe umugisha mu izina rya yesu ni mwarimu vedaste nanjye pasite niyo nshuti Theogene reka dutangiye dusenga twinjiye mu mwanya w'ijambo ry'imana mana data twese mu izina ry'umwami wacu yesu kirisitu w'i nazareti akanya nk'aka tugushimiye kugira neza ko n'urukundo rwawe ruhora iteka ryose mu byabaye byose mu byatambutse byose twabonye ukuboko kwawe gukomeye niyo mpamvu turi imbere yawe duhamya imbaraga zawe no gukomera kwawe uyu mwanya tugiye kubamo ijambo ry'imana umwuka wera z'abane natwe uriherekeze uryagure mu mitima y'abagiye kuryumva ubane natwe dutangira kugera dusoza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen reka tuganire ku ijambo ry'imana dusanga mu gitabo cya Yobu ibice 27:6 umurongo ni uwa gatandatu turasanga ijambo rivuga ngo gukiranuka kwa
rwanje ndagukomeje ntabwo nzakurekura ntabwo umutima wanjye uzagira icyo ushinja amen ikasubiremo haranditse ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje ntabwo nzakurekura ntabwo umutima wanjye uzagira icyo ushinja imana idufashe cyane mukozi w'imana uyu ni yo ubundi iyo uvuze Yobu umuntu wese yaba ari uri mu nzu y'Imana n'utari mu nzu y'Imana kuko byane bose barasenga reka mvuge abantu bose barasenga ahubwo basenga ni iyihe nizo zitandukanye reka ngo yaba ari uri mu nzu y'Imana n'utari mu nzu y'Imana nawe utazi umugabo witwa Yobu nubwo wahura n'umuntu uri mu muhanda nubwo wasura abahinga nubwo wasura abantu bari mu bindi ariko yivuze Yobu bahita bamwumva ari kuko nini afite umwihariko kandi Yobu nta kindi bamuzeho n'ibigeragezo ariko dusomye umurongo wanditse anga muri Bibiliya muri kitabo cya Yobu inkuru za Yobu ntituri buzinjiramo wenda cyane ariko yavuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje sinzakurekura bivuga ngo gukiranuka mu buryo bw'umwuka ni igikorwa gifatika ni ikintu gifatika mu buryo bw'umwuka ni nko gufata ni nko kwafatiye telefoni warangiza ukayifata uvuga ati sinzayirekura naive n'uwaza akagira gutya agakoresha imbaraga agashyiraho ipensi ukavuga ati gukiranuka kwanjye haleluya ndagukomeje sinzakurekura ngo kandi umutima wanjye ntuzagira icyo unshinja abadukurikiye munsi twavuze turashaka kuvuga ku ijambo ryitwa gukiranuka turihuze n'ijambo ryitwa ubukristo yego turaza kuvuga intambwe eshatu z'ubukristo umukristo agomba kuba ahagazemo kugera aho Imana imwirata amen kugira imana igize gute imirata imana yirase yo biravuga ngo muri iki gihugu wabonye wundi rero abantu imana yagiye yirata turaza kubigarukamo ariko izo ntambwe eshatu umukristo akwiriye gutera akaba zigezemo rwose cyangwa se ubukristo butatu ubukristo bwa mbere umukristo abarizwamo kiza mu itorero ubukristo bwa kabiri ukuri marana iminsi ukutindana n'imana imana yavuze ngo nkunda bankunda abashakana umwete bazambona ukugira umwete wo gushaka imana kugira umwete wo kwegera imana ukugira umwete wo gutekereza ku mana imana nayo iraza ikabana nawe igakomeza kukwishurira uko bwije n'uko bukeye imana igenda itwishurira hakaba indi ntambwe ya gatatu imana ivuga ngo nawe ntaba nahari ariko ufite umuntu uhambereye imana ishimwe naho naba ntahari fite umuntu ugize gute uhambere ati sibyo komera hose icyarimwe ariko mbaye ndi imana iba mu bice nta cyuho ibi bintu birakomeye urakoze cyane kubwira ijambo ry'imana dusomye abadukurikiye turagira ngo twibukiranye ibintu ubundi bibiliya iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva ijambo ry'imana ibyo bikakuremamo kwizera bikakuremamo ibyiringiro by'uko ibyavuzwe n'imana bitazabura kuba nituganira ikindi kiganiro tuzavuga ikintu cyitwa ibyiringiro n'ibyiringirwa sibyo tuvuga uyu munsi turagira ngo tuvuge ku bukristo abantu benshi bakunda ko babitaho ubukristo ni ijambo ryiza cyane ariko kugera ku rwego rwo kuba we birakomeye cyane mu by'ukuri nta n'umuntu ubyishoboza ariko ko Paul yaravuze ngo dushobozwa byose na kristo kuko niwe uduha imbaraga ariko kandi hari uruhare rw'umuntu kugeza Yobu uratubwiye ngo Yobu kandi ko birivuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje uduhaye urugero rwiza imana iguhe umugisha abantu batwumva badukurikire imana dusenga imana turimo tubingingira ihindura ubuzima bwacu binyuze muri iri jambo gukiranuka kwanjye ndagukomeje sinzakurekura ubu kugira ngo ukurekure ni uko uyu muntu amaboko yaba atakiri ariko izi ntoki ntizishoboka uru ntibikunda we arafashe niba ushaka gukura ukuraho n'aya maboko ujyane na kwizera gukiranuka ariko ntikuvaho uyu muntu ninde ni Yobu ese Yobu yari yorohewe yari ari mu munyenga yabivuze aguwe neza yabivuze aseka
yabivuze se ari mu birori ngo atangaze ko ibirori bimuteye gukiranuka ahubwo ni rwa rwego abadukurikiye batwumve ko hari urwego rwa mbere umuntu ashobora kumva mu gakiza akizera akajya ku gice twebwe dushyira abantu ku gice tukabigisha inyigisho shingiro z'ibanze akabatizwa tukira aho ngaho hari ukwitwa umukristo hari no kuba umukristo abantu bose ku cyumweru uhere kwa gatandatu uzasanga bambaye neza akenda ateruka akambara gashiramo abenshi batunze amabibiri uretse no kuyatunga no ma telefoni zirimo rwose za mashini zituri imbere abarimo iki za bibiri uretse nibyo buri muntu wese agira izina rya kabiri ry'ukristo nutarabatizwa ararishaka ariko mu ndangamuntu rikaba ririmo ngo ryitwa iry'ubukristo ngo ari izina risanzwe n'iry'iki n'iry'ubukristo cyane ariko se kwitwa umukristo niko kuba umukristo basi ndagira ngo tuze kuvuga izintambwe izitape imana igeraho ikavuga ngo fite umuntu uhambereye nubwo naba nahari ku buryo yakwirata ikavuga ati hari umuntu umbereye nyagakoki hari umuntu umbereye kimisagara hari umuntu umbereye nyaruguru ubaye uhambereye izitape kuko kwitwa umukristo siko kuba umukristo icyakoze kwitwa umukristo byavamo kuba iki umukristo nizo za ntambwe wari utangiye ya mbere hari ukumva ijambo ugatangira indirimbo nayo yatuma witwa umukristo hari ukuba mu giterane hari ugukurikira ijambo ry'imana kuri YouTube nka gutya ku murongo irikoranabuhanga cyangwa kuri radiyo ukumva ijambo ukaryizera ugatangira inzira y'agakiza ndagira ngo ubwira kuhagurutse nyabwo agiye mu mujyi iyo ageze amahanaga abageze mu mujyi atazi no mu mujyi yabaza kandi none ikintu gishekeje hari uwagera muri rompuwe akumva ko yageze mu mujyi katikati kandi wenda yari agiye hehe kwa makuza ruguru aracyarimo intambwe ahubwo niba atahazi yabajije ahubwo ikibazo ni uko abenshi bibwira yuko bagezeho bataragerayo kwitwa umukristo no kuba we ni gute umuntu yakwitwa we ariko katera n'intambwe yo kuba we kugera ku rwego rw'uko Imana imwirata basi imwirata kabisa kandi uyu muntu si ngombwa ko imiryango imuzi si ngombwa ko kampani akoramo imuzi ariko Kristo we cyangwa Imana ikagera ku rwego rwo kuvuga ngo mfite umuntu ubu Kristo kuba umukristo kugera ku rwego rw'uko Imana ivuga ngo arahari arahari kandi reka nkubwire amahirwe dufite abantu abakristo batitwa bo gusa ahubwo bateye n'intambwe ya kabiri yo kuba bo Imana ibavuga ahantu habiri Imana ibavuga mu ijuru ikabavuga no mu isi dufite amahirwe akomeye ise tuvuga ahantu hamwe Imana ishimwe iyo ubwayo igutangira amatangazo ahantu habiri hakomeye mu ijuru ikaza no mu isi ikavuga ngo ufite umuntu uyu muntu rero akomeye mu buryo bubiri mu isi arakomeye no mu ijoro ntabwo kutaba we ni ukwiyanga ariko twasaba buri muntu wese ko yakwishishe yasaba umutima ukamukangurira kuba umukristo kugera ku rwego rwo ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje mwari reka nkubwire iyo twamubonye kandi ubukristo kuba no kwitwa n'itandukanye tumaze kuribona ko byanze bikunze hari impamvu itumye witwa hari impamvu itumye ugira gute itumye witwa umukristo kuko hari uko wari uri imbere y'uko umukristo ni ukuvuga ngo uteye intambwe mbere yo kwitwa umukristo hari inzira ihinduye inzira y'akabari urayihinduye inzira y'ubusinzi urayihinduye inzira y'ubusambanyi n'urugomo urayihinduye hari ikindi cyerekezo n'amatiku hari itandukaniro ry'abo abanaga nabo n'ahandi ugeze hari imyitwarire n'imyambarire n'imigendere irahindutse ariko nubwo uhinduye ushobore guhinduka mu bo umva mu bakubona mu bubana nabo mu bugenda nabo mu bukwana nabo ariko se ku Mana yo irabona ko amaze guhinduka
kuko abantu ni babiri nshuti yanjye hari umuntu w'inyuma hangaha uyu twambika uyu tugaburira hari n'umuntu w'imbere bugingo imana ibona kandi uyu nguyu imana iganira ne witwa bugingo ni ugaragaza hano inyuma icyo nemera neza ubugingo ajya guhinduka n'uyu w'inyuma ne yabigizemo iki uruhare reka nkubwize ukuri reka nkubwize ukuri n'abantu badukurikiye babyumva kuri umuntu wese wageze mu murimo runaka ugambiriye ko ari umukozi w'Imana bamwita umukristo kandi twebwe abantu dupima urugero rumwe rwo kukwita kuko uri muririmbyi kuri umupastori kuri umuvugabutumwa kuri umuhanuzi kuko waje mu iteraniro biroroshye twebwe tukwita umukirisito umukiranutsi Imana rero saho irebe iyo ni gutangira ubuhamya bw'imbere umuntu ashobora kugenda gutya abantu bakavuga ati yo yarahindutse yagera nijoro agaca ibintu aho kuko abantu badahari ntabwo banareba aho hantu ariko harahiherereye harebwa n'Imana ubuhamya bw'imbere bwemezwa na nyir'ububasha na nyir'ububasha ariko buretse aho ngo urashaka kugera kuri ya ntambwe ya gatatu tuvuge intambwe ya mbere iyi ntambwe ya mbere njye nyita iy'umunyenga ni handi ubu gipfuka amata Imana ikahita ibikora kuko uracyanereshwa amata nibwo kivuka oya ubusenga yirindwi wanywa n'amazi ukihana ukihana hari urwego twagezemo ubundi nyambwira abantu ngo utarasenga ngo ugere aho uyoba Imana ikugaruye igushyire mu murongo uba utarasenga ibintu byose ukabihindura ibyaho ukandagiye ukagenda ucunga n'urushishi kugira ngo utarukandagire ariko icyo ashaka kuvuga iyi ntambwe ya mbere ni ya ntambwe ukiri uruhinja ni ya ntambwe ukireleshwa amata y'umwuka wera reka mbivuge gutya ni ya ntambwe ibyo ukeneye byose byiza na ko kanya ni ya ntambwe bashyiramo igisirimbo ukaguruka ukumva wagera mu mabati ni ya ntambwe usenga saa saba z'ijoro ukaba wakangura abantu ntiwamenya ko Imana uyisenga nawe waba udasakuza ikaba yakumva ahubwo ibyo byose bari umuvuduko naho ngaho nene intambwe ya kabiri ni hahandi umukristo yinjira mu bigeragezo icyo bita ishuri icyo bita gupimwa iyi ntambwe yageze ku bantu ku basore batatu bitwa Saduraka Meshaki na Yobu na Bedene na Bedene yobanjemo yobaraje kuko niwe turimo tuvugaho cyane cyane ko ari we Imana yakoreye ibintu bikomeye cyane nawe arimo ariko no mu buzima busanzwe no mu buzima busanzwe ni ya ntambwe ya kabiri uba utangiye guhura n'ibigeragezo utakekaga kandi rimwe na rimwe ukabikorerwa nabo utakekaga nicyo gihe rero umuntu utarakomera nabwo avuga ati bamvuze ati zikorera sinongera kuririmbamo ati bamvuze rusengero ndaruhindura ati bandwanije ati sinongera kujya uri umupasiteri simbizi perezida wakora ararangora ubwo si ubukristo si ubukristo haracyarimo ahubwo impamvu ibintu birimo bikubaho biragira ngo bigerageze urugero umaze kugeraho maze kugeraho maze kuboneka iyo utsinzwe rero hari ikibazo gifite komera birivuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda mu by'ukuri reka tubwire abantu uko iyi ntambwe ya kabiri ni igusaba kwihangana kugera kuko ufite intambwe ya gatatu ushaka kugeraho kugera ku ntambwe ya kabiri ni ukwihangana umukristo uri kuri ntambwe ya kabiri ni uwihanganira inzara uwihanganira uburwayi uwihanga akareba ikivamo ategereje kureba ikivamo kivuye kuri ya mana ntarakihabwa ariko arimo ararwana intambara nyinshi kugira ngo ategereze ikiza kuboneka mu ntambwe ya gatatu iyi ntambwe ya gatatu reka tuyivugeho mukozi w'Imana ni ukuba mu isi utuye mu ijoro cyane oya ni ukwiyanga utiyahura ni ukwiyanga utiyahura nukure ukabona warabambwe kandi utari ku musaraba iyi ntambwe ya gatatu ni ya ndi umukristo avuga kuko umwimana azantabara nicyo gituma ntamwara ukabona utamwara kandi ibikumwaza ibikumwaza iyi ntambwe ya gatatu niyo yo wihagazemo akavuga gukiranuka kwanjye ndagukomeje sinzakurekura umutima wanjye ntuzagira icyo ushinje ugeze kuri intambwe ya gatatu pastori n'abantu badukurikiye batwumve ntabwo wivuga ibigwi
mwanya ufite ukwivuga ibigwi urahamye imana mani shimwe iyi ntambwe ya gatatu ni ya yindi ukora n'ikintu kabango sinje ugaragara n'imana igize gute kahwakanwa kawe kagaragaza wowe singombwa kuvuga igihe wakirijwe singombwa kuvuga igihe waziye mu rusengero singombwa kuvuga insengero wubatse singombwa kuvuga imidugudu wayoboye singombwa kuvuga igihe wabatirijwe wacecetse ntambwe ya gatatu ibyo bintu nta mwanya ubugayirije uvugwa n'imana ariko ngikagira imana iyi ntambwe ya gatatu ntubugisigazwa n'amagambo iyi ntambwe ya gatatu ntubugisigazwa no kubura iyi ntambwe ya gatatu ntubugisigazwa n'abaturage iyi ntambwe ya gatatu ntubugifite umwanya w'isi ntubugifite umwanya w'isi ntushobora kurwa urwane nande nande nta mwanzu ubona imana nikora abantu ku maso bahagarare kuri ntambwe ya gatatu ngewe harandu hamwe ngeze nyobora tulikora inama nyobozi mudiyakora umwe aravuga ngo twige ku buzima bw'itorero undi aramubwira ati nyifite icyo mvuga niba turi abakristo ubuzima bw'itorero turabwigaho dute kandi nyirabwahari niba turi abakristo ntabwo dufite ikibazo tujye ku gice tuve muri izi ntebe twe kubeshya abantu niba turi abakristo turajya kwiga ahubwo twebwe ubwacu dufite ikibazo uyu muntu wageze ku rwego rwa gatatu niyo wamurega ntiyisobanure ntiwamurwanya ngo agusubize kuko mbona atari we ntariho kandi ariho uyu muntu avugwa n'imana asobanurwa n'imana atabarwa nayo uyu muntu yagira inshuti atazi igira icyazi icyo azi ko mu ijoro afite y'umuntu umuvugira uyu muntu imvura irahinda akasohoka utumye nibuka umugabo umwe witwa koronere wo mu gitabo cy'ibyakozwe nyine uyu mugabo witwa koronere wo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa yateye intambwe ya mbere ngo yo gushaka imana gusa kandi ntiyari umwisirayeli we yashatse imana yamenye amakuru y'imana yarayishaka kandi yashakisha ibikorwa bibiliya iravuga ngo yatoje abo mu rugo rwe gushaka imana icya kabiri arenga urugo rwe abitoza n'abayoboye icya gatatu ngo noneho biva mu gutoza abantu gushaka imana ngo yihata kugira neza yego ntawe ubimusabye hari urusengero yinjiyemo rekada hari perezida wakora rekada hari revera na pasiteri rekada hari umudiya akunda wamusabye rekada urumva wenga arabyihata gusa aravuga ngo ngiye koroneriyo si ndi umwisiraheli ndi umunyamahanga ngiye gusenga iyi mana bavuze mbitoze abana banjye mbitoze abo nyoboye niba ari isibo niba ari akagari ntumbaze urimo urabyumva rero ngo n'ibintu ntunze ngira ubuntu kandi narobanuye ku butoni tujya mubwire ko ibi byose abikora ntiyabikoze ngo kugira ngo ashake imana we ngo usange yarabyitoje ngo imana ye iri mu ijoro igeze ahibura umutekano ngo iramanuka ngo iraza yohereza amarayika ngo iraza ibwira koronere ngo yewe koronere ngo gusenga kwawe ngo ubuntu bwawe ngo abo wabitoje bose ngo byazamutse bigere imbere y'imana none ibuze amahoro irantumye ngo nze kubwire ngo byarumvishijwe urumva gutura mu ntambwe ya gatatu kugera mu rwego imana imanuka y'ubwayo ikakuvuga abantu nitwemere ko hari urwego batarageraho kandi ngo irangije imutuma ku mugabo witwa petero utiyopa ngo imana yari izi petero mu buryo buhagije iravuga ngo mutumyeho koroneriyo ngo agenda amubwire ariko niba izi petero ntari bwemere kabanze mwemeze ngo imusanga mu ijoro ngo irabanza yemeza petero ngo petero aremera arahaguruka ajya kwa koroneriyo ngo ajye azasanga buzuye umwuka haleluya ngo baravuga imana nk'abamaze imyaka icumi mu gace ngo baravuga imana nk'abumva nk'aho ituye muri bo iba muri bo igendera muri bo ngo kandi petero yari izi ko ari imana yabo gusa rero ngo umenye neza ko mu mahanga yose cyakozwe mu gice cya 10:34 niko havugwa ngo menye neza ko uwo ni petero ngo menye neza ko mu mahanga yose
uyuba agakora ibyo gukirana Imana iramwemera shuti benda atamudukurikiye turumva dushaka kubabwira ngo muture muri ubu bukristo cyangwa muri iyi ntambwe ya gatatu hahandi Imana ikwirata wehe ubwawe utivuze hahandi Imana igusobanura wowe ubwawe utarisobanura hahandi Imana igushyira hagaragara ikakwemeza abantu batari kukwemera kuko nta mbaraga n'imwe uzakoresha kugira ngo bakwemere ariko Imana yo mu ijuru yonyine irakwemeza abantu bakakwemera urisobanura ntibakumve ariko yaza kugusobanura ugasobanuka abantu bakakumva rekada niryo uvuze iyo atuye muri iryo juru ryacya iyo atuye muri iyo ntambwe y'ubukristo ya gatatu Imana irariherekeza yowe yaravuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje kandi sinzakurekura reka tubwire abantu uko gukiranuka kukunyuza hatanyurwa kukunyuza hatanyurwa ndifuza ndabyifuza n'umutima wanjye wose ko abantu badukurikiye basaba Imana ikabageza ku rwego rwa gatatu mwuka wera akabafata rwose akabazamura gake akabageza ku rwego rwa gatatu Koronelio yari ariho rwa gatatu uyu mugabo witwa Yobu yahagazeho yaravuze ngo inzara zararangiye ariko ibintu tubyumve zarashize ariko gukiranuka kwanjye naho ndiho naho abana barashize gukiranuka kwanjye ndagukumi amatungo yarashize gukiranuka kwanjye ndagukumi inshuti zirampindutse gukiranuka kwanjye umugore mvuyeho gukiranuka kwanjye ndagukumi amatungo aragiye icyubahiro kimvuyeho gukiranuka kwanjye ndagukumi nta muntu mfite umpumuriza ariko nsigaranye gukirana ariko nibwo butunzi buruta ubundi bwose nibwo buzima ariko mureke mbabwire uzi ko ukiranuka Imana ikakuherekeza ikaranga ku rwego rwo kuyiherekeza ikavuga ati reka tugurane uzi kwitwa Enoki ngo yakiranuke Imana ngo kugeza igihe Imana ikageze kumbwira ati uramperekeza ukiranuka ndaguherekeza ngo agaherekeza Imana kugira ku rwego rwo ninde wagutera ubwoba uri kumwe n'Imana niki cyaguhagarika uri kumwe n'Imana ngo yaherekeje Imana ntiyagaruka aravuga ati ndagaruka njyewe ubundi ko waje urwego iyo ugeze kuri uru rwego rwa gatatu nta matiriganya nta matiku nta bizagenda bite nta bizamera bite nta nzabaho gute a uravuga ngo naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka kuvuga ngo ibyo ntunze byose nibyo impamvu abantu bafite impagarara nyinshi ni uko badafite gukiranuka turasaba ko abantu batwumva kandi bagakurikira ijambo ry'Imana bagakiranuka mu miryango bagakiranuka aho bakorera bagakiranuka aho bagenda bagakiranuka bicaye bagakiranuka ibindi byose ni igihwayihwaye kandi umukiranutse ahora yiteguye ibintu bibiri icya mbere ni umushyitsi burya ni umushyitsi mu bibazo mu bibazo ni umushyitsi nta bibazo ejo nzava umushyitsi narara umushyitsi natinda umushyitsi arataha umushyitsi afite iyo yavuye ibibazo byose ni umushyitsi ndwanye dayimoni muhaguruke ariko ni umushyitsi muri ibi bibazo ndi umushyitsi uyu mukiranutse muri izi ntambara ndi umushyitsi muri aya madene ndi umushyitsi muri izi ndwara ndi umushyitsi muri iyi si ibi byose bindusha ndi umushyitsi muri byo Imana ishimwe cyane nguko gukiranuka reka dusengere abantu Imana ibashoboze gukiranuka karibu gusenga Mana data wa twese uri mu ijuru turagushimiye washoboje Yobu umuvuga mu ijuru umuvuga no mu isi uravuga ngo wabonye umukiranutsi wanjye umuvuga mu isi Satani arahubangana Satani araremba amutegera iburyo aramubura amutegera ibumoso aramubura amutegera imbere n'inyuma aramukokora amugira nk'agati k'inkokore ariko Yobu agumana haleluya agumana gukiranuka ndasenze kugira ngo uyu muntu udukurikiye yongere yifuze yongere agire imbaraga yongere agire ishyaka ryo
kuba umukiranutsi w'Imana. Umukiranutsi w'Imana ararwanirirwa, umukiranutsi w'Imana arashyigikirwa, umukiranutsi w'Imana aratabarwa. Nubwo yagera kure he, imurengera iri kumwe nawe. Ndasenze kugira ngo utabare uyu muntu wari ufite ibyifuzo bimugoye, wari ufite ibibazo bimuremereye, wari ufite intambara zitari zimwe. Ijambo ryawe ryongerera imubere igitsika mutima, nubwo yahagurukirwa, nubwo yakwangwa, nubwo yasunikwa, ariko yongera agire gukiranuka kumushoboza kunyura mu bigeragezo. Urakoze kubyumvise, ukomeza abantu bawe. Tubisabye Imana, tubishimira mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Shatse kubihuza, nabonaga amasaha saa tandatu.